yanjye umva guys umva ndebera groupe zingahe zirindwi zose any bride shower anniversary after ubukwe umva ngo afite ubukwe ngo contribution umva bino bino jewe ndabirambiwe muzi nibindi abantu basigaye bari haraje kuzajya bashira abantu mu group even batigeze banabateguza ugasanga uri muri group ya Brad Shower uri muri group ye gutegura ubukwe bwa kanaka uri muri group ya gutanga kado uri muri group ya anniversaire gutegura anniversaire y'umuntu utanazi wenda tari n'inshuti yawe uri close ngo kuko ngo yakubonye muri telefone yawe uri enregistré agahita kwadinga umva ngiye we ndabirambiwe ndabirambiwe nimba bazi ko umuntu akora hehe ujya kumva uravuze ngo se ngo kutaratanga ngo contribution kibaza contribution y'iki ye bread shower akirwa nde mbese agahera kwa mbere akageza kundi wa mbere kwishyuza ukajya ngo muri midden ariko gihari oya jewe hari byo nshyigikira nibyo ntashyigikira we ndareka tureka twumve hari nk'igihe mwamwariganye n'umwana wenda agapfusha nka mama we bakabashyira muri groupe yo kuzajya kumusura ibyo bibariyo ndimo aho ngiye ntari ariko umuntu ufite anniversaire wapi umuntu ufite anniversaire ngo dutange ngo bingahe ngo bamukore anniversaire babigize nk'itegeko noneho bashyiraho noneho n'amafaranga bakavuga ngo ibihumbi icumi buri muntu wese ese ntibita ngo ese kanaka arakora ntibita ngo se ngo ufite amafaranga cyangwa uyafite ibyo byose nta kimwe bitaho hari ibihumbi icumi urimo jye ubundi nzi igiciro bagereye wagiye byagenda ugashyiraho dress code n'ibitanu buri gihe buri group yose ya BD n'ibitanu kudashyiraho dress code ari bisa 20 mwese ngo muzaze ngo ni all white party ngo muzaze mwambaye umweru iyo utawufite ubu ugomba kugura ugasanga izo zose nyine ni depenses zikuriho ibintu kamwereke kwiye jyewe umuntu nzafasha ni umuntu wagwiririwe n'ibintu atari yiteguye ukeneye amafaranga aho nayatanga ariko umuntu ngo ufite anniversaire ngo uzi ukuntu mba mbibona kwa undi muntu abyuka wagira n'ibintu byamugwiriye atabizi akaguhamagara aro waramutse gute mani gusa uko nabyutse nkasanganuje imyaka 19 mani wampaye bitanu nawe ati iyo myaka 19 buyiretse ufite 18 ntayo ndabona uretse ibintu bitakugwiririye uzi ari ibintu kuri iyo utabitegura mbere njyewe hari ikintu nemera nk'ubu njyewe Esther na Queen na Omar twavuga ngo hari mugenzi wacu runaka urenda kugirisha anniversaire cyangwa ugiye kugira anniversaire twavuga ni inshuti yacu ni mugenzi wacu reka twifate tumutungure wenda tukore anniversaire twabivuganyeho ntabyazemo ubundi niturangiza dukore contribution hagati yacu bitewe n'ibyo dushaka kumukorera tubimukorere ibyo ndabyumva ariko ugasanga umuntu yakoze groupe ashyizemo abantu ntazi n'uburyo babanye na runaka aratangiye kubabwira ngo mutange ibihumbi icumi tugomba gukoreshereza anniversaire mugenzi wacu nta n'ubwo azi n'uburyo mubanye ngo nimugire vuba ngo dufite ngo anniversaire ngo ya dative twitange ugasanga mwiganye mu wa kane ugeze muri universite nakivugana nibaze relationship mufitanye just kubera ko bamubonye ngo muri telefone ye ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi dress code it's okay dress code twabivuganaho ariko hari igihe umuntu umwe yifata akaza agahita ajya muri group agahita avuga ngo ngo ni mwagira ngo dress code ngo ni all white party ngo ni all white party ibintu nyine biba bigomba kuba ari ubwumvikane abantu bose bagiye babivugaho tugakora contribution twanumvikanye apana ibintu biza nkaho ari itegeko akajya guhamagara bite kutishyura cyo kimwe n'ibintu byo gutwerera mu bukwe hari abantu bishyizemo ko yego gutwerera nibyo ndabyemera ni umuco nyarwanda pe nta kibazo ntacyo bitwaye ariko abantu bishyizemo ngo iyo udatwerereye ngo byarutwa ngo n'ubukwe ngo ukabusiba hari umukiko nabwiye tumane uziko n'uzo afite ubukwe ngo mani ngo yampaye invitation ngo ariko ngo nta ntwererano mfite ngo ntaho nzajya why not si inshuti yawe ni inshuti yawe kandi kuri invitation haba handitseho ngo kwitabira kwanyu ni umugisha wacu kuki mutabiha agaciro yaba biba byanditseho rero ibintu byo gutwerera hari abantu babigira itegeko ko bagomba kuzihabwa n'ababigira itegeko ko bagomba kuzitanga
ntabwo bari itegeko mbere twe tumenyereye ko Bridal Shower nyine ari nyine nyine Bridal Shower yigenewe like umukobwa mukobwa kugira ya uteganya kurushinga so iyo Bridal Shower mukorera ni niyo kugira ngo nyine bamuhanure bamubwire like ibyo nyine agomba gukora mu rugo nibyo atagomba gukora ego nk'umuntu nyine ugiye kurushinga cyari nuko byatangiye nuko byatangiye noneho ubu ngubu abantu babigize az nakubwira se gute nko gukuramo abantu nyine amafaranga gukuramo ibintu aba nyine gukuramo ibintu abantu ugasanga avuze ngenzaza ni basenge yonzaza na igikombe ngenzaza niki hari abatwara ibikoresho hari n'abatwara amafaranga hari n'abagura kado bakayimutwarira ariko ugasanga kuri ubu ngubu abantu babigize like nyine nimba abafonze nka groupe wenda urugero mfite wenda ubukwe ntago ndi nyine ndagenda mvuga ati mfite abashuti aba naba ngaba muri telefone yanjye ngiye gufonda groupe ntangira nyikreye nimba nyikreye ndagenda mbwire like Esther ni inshuti yanjye mubwire ati kugira ngo groupe nyine bazatanga amafaranga menshi wowe andika ko kuzatanga wenda 50,000 ya contribution sibyo akayandika ngire amari gukora inshuti yanjye mubwire ati wowe shiraho ibihumbi ijana ndiwe noneho wa wundi uri ku ruhande nabona se abantu batangiye gutanga 50,000, 100,000 mirongo ine ntabwo uri bujye utangire ugire complex uvuge se ngiyewe noneho nta kazi mfite nzatanga ngahe hamwe utangire kwishira ku ruhande cyangwa se ureftinge cyangwa se uceceke gusa usange nyine hari abantu bamwe batabyisangamo nyine usanga nyine babana bangamiwe ari n'uburuka lifting group kugira ngo batabone yeah. ko ya lifting noneho hakabaho ikibazo cyo kuvuga ngo ni cyagi yataritse nimba yegereje y'ubukwe bagomba gukuramo wenda icyumweru imbere y'ubukwe mbere yuko bagira nyine ubukwe buba ugasanga atangiye guhamagara kanaka none se anje bite ko kutohereza amafaranga ya wenda ya Bridal Shower ya dativa kuki utohereza amafaranga utangire none utangire kubeshya ndacyari kuyashaka cyangwa se nzayakorereza ejo bikaba ejo ugashaka nyine baragushaho pressure ntibazana amafaranga uri buyakure njyewe ikintu njyewe naba numva nakumva ko nyine umuntu agomba nyine ntabwo bagomba gushaho umuntu nyine igitutu kumubwira ngo tanga amafaranga ibikini nimba ufite umutima ubu nyine ukunze wo gutanga ugomba kubikora apana kugushiraho pressure cyangwa se umuntu yerure niba gushyira muri groupe wumva kabisa utisanzemo ugiye utubwira admin aho ngaho muri group apana inbox nkuramo njyewe ushyizemo ntagombaga kujyamo tujye tubivuga kandi we should be real kabisa ushyize muri group ngo ni bidding yanaka nanaka simwibuka ndakubwira ati nibeshye nimero ngiye kuriftinga sawa muzagira ibirori byiza nyine abantu nyine twebwe dukunda ibintu byiza dukunda kugaragara dukunda nyine kubona nyine bambone sibyo nimba njyewe mfite BD ndabizi ko ari BD yanjye ntago nkeneye ko abantu bazan surprising sibyo ndabwira kanaka sha mfite BD dutange contribution and ya 15,000 buri muntu wese 15,000 tuzasohokera hanga usange nyine ni wowe wifete BD kandi BD bigomba kuba as surprise niyo Bridal Shower bigomba kuba surprise kubera ko nyine abari ubukwe bwawe ariko ntabwo ubizi kuko sometimes ushobora nabwo gukora birthday ku giti cyawe like ku giti cyawe ukumva ko njyewe Esther I have a birthday tomorrow ariko I want for real my birthday or it's an example like an example rumba ngumva yuko niba ndi Esther mfite anniversary igihe runaka kandi mfite uburyo nshaka kuyenjoyingamo wenda ndashaka kwisangira n'abashuti banjye ndavuga ngo mfite anniversary uyu munsi ibi n'ibi kandi nkeneye ko bizaba bimeze gutya kandi nshaka ko nzaba ndi kumwe n'abashuti banjye either nimubishaka mushaka kuvuga ngo reka natwe dukontributing ya tugufashe ku giti cyabo ku giti cyabo cyangwa njye nkavuga ngo ndashyiramo amafaranga muzaza
kubyumva bitewe n'ukuntu ya ariko biremeye ko umuntu ashaka kwikura bate no ara yawe it's fine sibyo ndibya watangiye uvuga n'ubundi ni ara yawe nibyo nibyiza sibyo ushaka ko wahamagara umuntu wari we wese ariko kugenda ubwira buri muntu wese ngo ufite ngo BD ngo tanga contribution ese iyo BD murayisagiye Wimbwira nabi nkabara. No, ntabwo ari wowe. No, iyo BD ntago mwa muyisaje. Ya mubirya bifuza iyo BD turayisaje. Nibyo, nago nago iyo BD mwa muyisaje. Ujuje imyaka 2021 uri kumbwira ngo nishyure amafara. Uwo mwaka ujujura mama amezi abiri. Nimba. Mama mu kumwe bitewe nayo natanze. Don't be rude. Oh yeah, that's not to be rude. Niba wewe ushaka ko haba party ya BD yawe. Niba ari bitanu ufite hamagara inshuti yawe imwe cyangwa ebyiri zo muri karitsiye babwire ati baguha gapeti n'uturenze uriyishyurira nawe bakaguhe n'urenze uriyishyurira uyu munsi nujuje imyaka nimugonge ho basaza niba ufite ibihumbi ijana uhamagarisha niba ufite miliyoni uhamagara akaravuga ngo mani ngo gye rero ngo nari mfite ngo gitanu ehantu ngo uyu munsi ngo nuje 19 ngo nimukomaze tumwe ntabwo ari byo ngo nimukomaze ngo nimukomaze basaza ngo tumwe mfitemo gitanu ngo ni BD yanjye kureba ati uwo mwaka w'uburetse ntabwo ari ngombwa nubundi nge numva ko nyine abantu baba bagomba nyine gutegereza ikigomba kuba nimba ufite BD tegereza nimba ari umuntu ugomba kugureza gift nimba ufite nyine ikintu cyari cyo cyose nyine kirecyanye na fete cyangwa kikwerekeyeho ugomba gutegereza ukareba ibizavamo no kuvuga ngo ngiyewe ndashaka ikingiki ni ijambo rimwe ntiwihingemo ibyo ntiwihingemo ibyo udafite niba ufite abashuti bari gutegura I know bazitegura babizi. Kugutegura surprise ubizi kabisa uri shoti bari ari kunegura kandi ndabazi. Ndabazi. Tegereza kabe niba hari amafaranga ufite amagara tuzawe musangire. Ariko ibintu byo kujya guhatiriza abantu ngo ni ba contributing ngo ufite BD na that's not necessary. Cyo kimwe na nizo Bridal Shower uvuze cyo kimwe ni intwererano. Ikintu cyose kitakuguririye nka accident gitegure ubufasha bw'abantu buzaza ari plan B. Ufite plan A yawe. Wateguye. Yeah. Je niko mbyumva nawe neho izo groupe hituleftinga muzurimo cyari ngombwa cyane rwose ubu ngubu ngiye gukora isuku muri telefone no no ubugobe isuku muri telefone thanks guys kubana natwe mu kiganiro video nkizi muzaza musanga kuri okay no kuri Ibuka gufollowinga kuri Ogere nego subscribinga kuri YouTube ibuke gusharinga n'inshuti n'abavandimwe wabanizwe n'iki kiganiro bitumenyeshe abari mu gushaka kutugezaho cyangwa igitekerezo byandike muri comment